mubimenyereye rero tusanzwe tubagezaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye zijyanye n'imikino, zijyanye n'imyidagaduro. None kuri uyu mugoroba rero turi kumwe n'umuhanzi, turi kumwe n'umusore mwiza cyane. Reka tugahe ikaze muri studio za Karima Films Rwa. Thank you a lot. Bakwita nde? Amazina ni David Fenek. D Fenek mu yandi magambo. D Fenek. Yes. D Fenek. Okay, ushatse gusobanura mu yandi magambo D Fenek. D Fenek ubwo ushatse kuvuga iki? Capital ibanza ni D, nkuko twabyumvishe ivuga David. Fenek ni toteme yanjye nyine. Cyangwa wasanga witwa Ndayishimiye cyangwa akora Imana gutyo wenda ukaba warabihinnye ukuntu. Oya. Ni David Fenek nyine ni toteme. Amazina yawe y'ababyeyi ayo ngayo ndariva nayo buhanzi. Okay, amazina y'ababyeyi. Izina ry'ubuhanzi ni David. Ry'ubuhanzi. Izina risanzwe ni David. Irindi Kazungu. Wanta Kazungu David. Kazungu David. Kwande numva bikaze musore. Nakugora nyine kabisa. David Fenek. Okay. Turagushimiye cyane kandi tuguhaye ikaze uyumvemo ikaze. Utangiye nyine utwibwira. Tubwira ko ufite izina ry'ijyanye n'ubuhanzi. D Fenek. D Fenek. Ni izina rimaze kugira power kumurusha. Wadufasha byiburuka dusigurira ukadusobanurira ukajya mu bwimbike. Icyatumye ubona iryo zina ni iki? Icyatumye mbona iryo zina ni iki? Tujye twumva wenda abahanzi benshi kumva yise Bulldog, twumva undi yise Snoop Dogg, twumva undi. Mu by'ukuri ntago wabisobanukirwa neza. Bura nawe afite uko yagusobanurira. Ariko giye narebye kujya kure yanjye n'ubundi jya kuri sherero ku rugo. Je numva ko izina ryanjye rigomba kujyamo. Yego sinarivuze ryose mvuga D. Fenek rero ni irindi zina aba scout barabizi. Uhabwa nyine bitewe na character ufite nyine. Yes. Fenek rero ni inyamaswa nayo nkuko wumvishe ba Bulldog. Ni inyamaswa iz'ubwenge kandi iri fantastic. Okay. Igira ishyaka. Barebye muri character zanjye rero basanga ngiye ngira ishyaka, ikintu kizeho amaraso nta gitekereje. Ngombe mvunika ariko nyigereho. Okay, birumvikana cyane. Yebana. Utangiye tubwira ko kwisi cyangwa se bagwaye izina ryawe rya Fenek. Nuvuga hari ikintu wari winjema tujye twumva hari abandi bahanzi bita amazina runaka ariko urumva ko hari iryo wahawe nuko hari n'uburyo bakubonagamo. Ni byiza cyane. Muranyihanganira n'akagripe nako kaba katejemo. Nta kibazo kabisa. Nyakubahwa rero Fenek tugiye gutangira n'ikiganiro cyacu nyirizina kijyanye n'imyidagaduro cyangwa se kijyanye n'ubuhanzi. Yes, music industry ya music muri iyi minsi. Yego. Aha, tangira twibwira nyine nk'umuhanzi. Nanjye ndakwibwira nta kibazo. Ngaho mufatize beat hiti hose tuzirye muri street, ubundi dukatire beach nizo zituma tugwa muri tenka genga wana benka inkweto nyambika ikirenge ariko nambara hose mu mirenge, ubutumwa bwuzuye ubwenge nanjye mbubakoma muri slang, abana badunda ama hips rips nazo zijyana na kicks, vuka hano mu Rwanda maniga yose mfata nka muganga, ndacyakubita nginanga udashona mufata kananga, abafani mufata ama peace ndabemera mwese muri ama niggs, niwumve ndapfa gutya ngo ni twe rapa yo no ndakwinjirira nkarenza abahaka nubwo mubyinira hataka genda rapa mukavuga français nguyu murapa ni seki nanjye ngakubwira ngo ni twebye ubwo hari abandi ngo bihebye ngo Fenek abikoze twebye ngo ahubwo ngo twe turasebye kuja hapa tuwafate tuwaheze tuwahinga amabiti amabeke ababyina baze banadense rumwe na muto manutse gatondi kurya gato murana umwana owitwa mitito amati bibanto nubwo nambaraga nari mfite nk'iza komando ne possible reka bivivre iyo wagenda ukabisoma muri bible. Wow. Ni gutyo twivuga uburenze ngo ndi umwana muto ngo manutse gatondi kurya gato murana umwana witwa Fenek. Eba kabisa nuko numva bikazera ibintu birakaze.
birakaze njye kuri njye rero byanangora njye numva burya njye mpa agaciro umuhanzi cyangwa se umuntu wo warafashe ikintu cy'akagitondekanya ayo magambo ameze gutyo ngiye kuri njye cyangwa nshobora kugira gute kuyatondekanya ariko ibaze ntabwo nibyo uri gukora ntabwo byoroshye urakoze cyane kubw'indirimbo nziza ndetse yuzuyemo ubutumwa bwinshi cyane wageneye urubyiruko rwo muri iyi minsi n'ababyeyi bose ariko mu buryo bwa hip hop cyangwa ni pop ko ntabyo nzi ni hip hop ni pop okay nuvuga injyana yose uririmbamo ni hip hop ahubwo bitavuze ko na Carlos nakora nta nahogoza yego umuhanzi aba ari umuhanzi byose no fuka wakishije baranshobora kuzagogoreza next ni ingaruka zahogoza nuvuga ngo kuba uririmba indirimbo niyo yiyandikira cyangwa ngende yandikira kugeza ubu ngubu umaze kugira indirimbo zingahe ubu ngubu sinavuga ko mfite indirimbo nyinshi ni nkeya mfite indirimbo nk'eshanu ufite indirimbo nk'eshanu ariko zose nazo zirateguye neza nk'uko yiteguye wagiye muri studio nagiye muri studio izi ndirimbo zawe zaba zifite amashusho cyangwa ni audio gusa ifite ishusho ni imwe ariko izindi ni ama audio nibwo ngitangira ntago biragera ku rundi rwego bishatse kuvuga ko kiri underground ni underground ariko ifite future ntabwo cyane ubundi icyambere ni ukuba umuhanzi ufite intumbero ntabwo ari uguhera hasi ngo ukomeze no gukura ugakuza impano yawe ukazamuka ukagera kure turagushimiye rero nyakubahwa Feneke kubw'igihangano cyiza duhaye n'ubutumwa bwiza bwuzuye muri iyo ndirimbo nika ko watubwiye ko ufite indirimbo eshanu atari iyo yonyine gusa uri buduhe amen ni indirimbo ni nyinshi okay da Feneke tutari twajya kure iwanyu ni hehe iwacu muvuka njye mvuka mu majyepfo njye ndi umwana w'amajyepfo muri Muhanga umutoto wa Muhanga niko bishatse kuvuga aho bita muri oya wetonze mbwire ni Muhanga aho bita CY2 bivuze ngo cya kabiri mu cyati CY2 uri Muhanga butazi yo siri uri umwana w'itawuni Ebana kabisa uri umwana w'ijyosi y'Umuhanga ubundi cya kabiri nenze Jyosi ya Nyamirambo Nyami Jyosi cya kabiri yarenze okay ni byiza cyane okay tugikomeza umaze kutubwira ko iwanyu ni mu majyepfo mu Muhanga ufite ababyeyi mfite mama wanjye unkunda n'abavandimwe benshi uvuka mu bana bangahe reka ni hiryo jambo ko naryo nsanzwe ndifite nta ibijambo ujye urihorana njye mfite abavandimwe umunani bashiki banjye nkunda cyane kandi nishimira bane n'aba grand frère batatu baramfasha nyine muri music dore nta manager nyine ngira ariko kubera bishimiye impano baravuga ati petit frère ndatukuremere ndabwa studio bana naho ngaho ubundi akantu kava bitavuze ariko ko wagize n'undi muntu ubona akabona narishimye urumva yanambwiye ati nabwi no gusapotinga nibyo bitewe nuko wenda yaba afite ubushobozi birumvikana cyane di Feneke yes ni byiza gufite abavandimwe bagushyigikiye mu muziki nkiri aho ngaho ku bijyanye no famiye yawe cyangwa se n'ibijyanye n'umuryango w'iwanyu harimo ni wewe wenyine wavutse ufite impano yo kuririmba wapi famiye hafi ya yose turakunda kuririmba cyane ushobora kugenda ukareba nyine na mama ukabona na mama ubwe twe turabarukora ariko na mama aririmba muri korali dirigente wa korali kandi ari mukecuru urumva se impano yaburira grand frère ndabafite Ziggy Double 5 abenshi baramuzi ni wa famiye hari abandi bitwa urumva ko impano yikomora mu muryango w'iwacu okay di Feneke uri umuhanzi biragaragara ariko burya hari ikintu cyinshi umuntu ashingiraho ko tujye tumenya iyo urebye ko buhanzi bwa kera abantu bahanzi ba kera turebye kwa ba Sosomado n'aba Kagambage n'abandi mu ndirimbo zabo baririmbaga
humvikanagamo ubutumwa bwinshi cyane bugaragara abantu bose urumva ko n'indirimbo zabo ziracyakunzwe cyane ziracyakoreshwa ntabwo bazimyaga cyane ntabwo bazimyaga aha ntugarutseho rero cyangwa se tugarutse ku ba kera bakoreshaga amagitari bakaririmba indirimbo nziza zirimo slang nziza ukazumva wowe ni ikihe gikoresho mu bijyanye na instrument uzi gukoresha ku buryo byibura nta bahari wowe ushobora kukikubitira amabyibura ntagakubita njye nzi gucuranga piano uzi gucuranga piano ni byiza cyane ko watubwiye ko muri abarokore kandi mabanya itorero babibike wacu aha ni icyo nashaka kumva ibyo rero nabikore barabizana njye na uri gucuranga yebana kabisa nagucuranga urakaze musaza thank you a lot ako si cyane ne ariko gusa ndabizi okay ntagafata urumva impano yanyu iri mu muryango w'iwanyu courage thank you Feneke tukiri aho ngaho ndongera nkubaza utundi tubazo twa kabiri ariko byibura wongeye kuduha kandi kabiri kugira ngo twinjire muri iyo mudu neza turimo akandi karirimbo niba ari hip hop niba ari R&B nakagweza aga hip hop twagiye wenda Rafizamani yo Rafizamani yo Rafizamani ice Rafizamani yo Manchester all you have to find the money in order to live alone Rafizamani if you have the money you still stay stable you have to working hard in order to buy the cable for the change you wish to achieve you are the first to change go beat dushaka hit if you refuse to this yo come and escalators challenge and the surprise is a combination of life Rafizamani ice Rafizamani Manchester all yo Manchester all you have to find the money in order to live it alone Rafizamani ngaho mufatize beat hiti hose tuzijya muri street ubundi dukatire beach nizo zituma tugwa muri kenka wana penka inkweto nyambika ikidenge ariko nambara hose mu midenge ubutumwa bwuzuye ubwenge nanjye bubakoma muri slenge abana badunda hips rips nazo zijyana na kicks vuga hano mu Rwanda maniga byose afata nka muganga ndaca kubita njinanga udashona mufata nka kananga abafani mufata ama peace ndabemera mwese muri amanigzi niwumve ndapfa gutyo ngo ni rapper no ndakwinjirira nkadenza abahaka nubwo mubyinira hataka genda rapper mukavuga France nguyu murapa ni seki nanjye nkakubwira ngo ni twebwe kubwo hari abandi ngo bihebye ngo Feneke bikoze twebwe ngo ahubwo ngo twe turasebye kuja hapa tuwafate tuwaheze tuwainga mabiti amabeke ababyina base banadense babisi zikore na chenche twese tugende Rafizamani Manchester all yo Manchester all you have to find the money in order to live it longer Rafizamani ice Rafizamani Manchester all yo Manchester all ndumva wahagije asante sana musaza kabisa no kuri kw'Imana duhaye ibintu byiza iyo bayita life is money muri iyi minsi ibintu byabaye ubuzima niba udafite amafaranga birakugora nyine tu okay turagushimiye cyane murakoze cyane kandi nzi ko nabari kuri kamera bari baryohewe kubera saye muzingo mwiza life is money okay tugenekereje mu kinyarwanda washatse kubwira iki utabaye ubutumwa kuko hari abatumva urwo rurimi muri iyi minsi sigaye mbona nyine ubundi ngiye nkunda kurimba kuri life muri iyi minsi namaze kubona ko ubuzima buri gushoboka cyane bukaba bwiza nk'uko ubushaka ufite amafaranga ntabwo uri kubyumva ubuzima buri gushoboka amafaranga ikintu cyose aragufasha no kuvuga amafaranga ashobora kugura ubuzima amafaranga exactly nibyo ushatse ku ntabwo amafaranga ashobora kugura ubuzima 100% nako ariko ni nabyo biranashoboka udafite amafaranga ushobora kujya kwa muganga bikakwangira yes ariko ufite amafaranga ibintu birashoboka that means life is money and life is money yeah when you don't have money no life you lose that's no life yeah. Okay cool thank you harahandi wa hantu uvuze
ngo when you have money you can buy cable. Yeah, if you have the money, Yeah. you have to buy the fite amafaranga ushobora kugura imodoka cable ni imodoka nyine. Cable. Ni imodoka nziza ntabwo cyane. nabyumvishije neza ko cable. Cable. Ya ni slang zo muri iyi minsi. Ariko tuzi ko cable nyine atari cable ni urusinga. Ni insinga. Ariko nuro ni imodoka ziguruka. Oh my goodness. When you have money you have a cable. You have a cable. You have everything. Huh? Yes. Okay. Na kandi urabibona. Ufite amafaranga ibintu byose urabibona. Ndagushimiye cyane. Thank you a lot. Difenek. Izina rya rikungora cyane kubera ko ririmo D ariko ako minsi mike ugahita ukongeraho Difenek. Yes. Fenek. Zina ryanjye kabisa ni Fenek rimaze kundusha power. Okay. Aha, twakomeje. Yeah. Watubwiye ko Imana y'ubuhanzi ikomora muri famille yiwanyu. Wanyu bose urebye ba brothers ba bose ni ba man nibo bakubereye manager muri iyi minsi. Yeah. Then that means you don't need another manager to manage. Na wangisha na murindi. Undi mu manager ubwo we mbonye ukishima arumva nk'umuntu uri kuri kamera. Just uri kureba nyine ibintu mu cameraman yadufashe se. Okay. Reba na kabisa kumva arishimiye Imana. Ngenda hari. Ako si ndavuze si ndi ku isoko. Wamfata ukanwara. Kuri ntacyo. Support ndayiguhaye. Support ndayiguhaye. Ubwo nabandi bari bazakureba cyangwa se bari kureba. Cyangwa kumva igintu nabo bagiye kuba basaba ntuzi. Abasaponsor ba. Koko nshobora kubagera muri benshi kubera yuko ufite indirimbo nziza. Indirimbo nziza ndago zirimo ibintu nka bya bintu tujya twumva ariko nta kibazo byo muri wapi na ni ikizira. Ni ikizira pe. Anyway reka dukomeze ikiganiro cyacu karagaciyemo. Urumva ushaka kugera he binyuze mu buhanzi bwawe Dife? Ngiye numva nshaka nyine kuba nagira ahantu kure cyane sibyo nkaba umuhanzi buri muntu ahera mu rugo mu rugo ababyeyi barabizi ko ndi umuhanzi. Yes. Ego ntabwo ndamenyekana cyane mu gihugu ariko nabyo biri mu nzira. Igihugu nikimenya kandi kikamenya neza no hanze nakabuza nzambuka. Urakoze cyane. Banumva nyine impano nayagurika ikwisi yose bakamenya. Ibigomba kwaguka niyo mpamvu kuko buryo iyo umuntu atangiye umurima abagomba kuzagera no hejuru kugira ngo agere ku musozo. Bitangira uhinga ufite umuhini ukazavomera umusaruro ukawubona ukajyana ku isoko ejo bundi ukazaba supplier hano hose. Yego bwana Fenek. Yego. Mu buzima busanzwe usanzwe ukora iki? Mu buzima busanzwe nta kintu nkora. Ndangije amashuri nyine. Ndangije amashuri ndi umuhanzi gusa nize bijyanye na MC nize section ya MCB. Ariko nibivuze ko n'ikindi kiraka hari amafaranga ndahakora. Nuvuga ngo nta kazi ujye usubiza inyuma. Nta kazi nasubiza inyuma. Ni byiza cyane. Nibyo byiza. Burya iyo umuntu ategereje ejo hazaza hera hasi. Ariko buriya hari igihe nzagira akazi gahoraho. Kandi buriya nitukabone bari abantu bagiye batera imbere nabo baba baratangiye bakora byose ariko kaza kubona ahaguma nyine business ye kabona iri kwasesinga cyane. Yego. Difenek. Urebye nyine watubwiye ko mu muryango w'iwanyu harimo impano kandi nayo impano urayifite kandi tubwiye ko nta kazi ufite. Uramutse ubonye akazi ku bijyanye n'ubuhanzi bwawe byaba ari byiza cyane kugira ngo abasponsor cyangwa se bazagutera inkunga batavuga ngo bagiye gutera inkunga wenda nta bimerita no kugira ngo ahige umugati gusa directement ariko yabona akazi agahita bihagarika. Ngiye ntabwo ari gutyo bimeze. Bwira abagukurikiye uko bizayimeze. Abamurikiye ushobora reka duwende dufatira urugero ku bandi banzi tujya tubona hano mu Rwanda dufite buriya hari umuhanzi witwa Tom Cruise. Ni role model wanjye. Exactly. Nari nshatse kubikubaza ahubwo mukanya. Tom Cruise ni doctor. Kandi kuba doctor ntabwo byica talent. Yes. Byose afite uburyo abimanaginga kandi byose bikagenda sawa.
tukagira King James. King James ni muri iyi minsi ari ku rwego rushimishije. King James afite inganda zikora ibintu by'amakawunga, nta hantu bihuriye no kuririmba, ariko ntibivuze ko ibyo byose atabikora ngo bigende ku murongo. Tuba twarize planning n'uburyo ushobora kwimanaginga. Urumva ibyo ngibyo rero ntabwo byatuma wica talent. Kandi kuririmba nibisaba ngo namanywa nijoro no gukora saa manywa si ijoro. Igihe cyose ni igihe, right time, ugakora right place and right things. Igihe uri mu kazi ukaba uri mu kazi, ariko n'igihe wiyemeje gukora ikintu umuziki nawe ukaba wawukora. Niko imeze. Tukiri aho ngaho ku iyo ngingo, utubwiye ko Tom Close ari role model wawe. Yego. Nuwuhe muhanzi wundi wumva mushobora kubera icyitegererezo mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se muri Afrika y'Iburasirazuba? Nka mu Rwanda nari nkubwiye ko ari Tom Close, ariko si we wenyine, hari n'abandi bahanzi benshi. Simvuze ko abandi bahanzi nabo badafite icyo twabigiraho. Benshi cyane ba Majid Black nabo ni abantu wabonye nyine wenda bakora ibintu bisa nk'aho ari bibiri gusa, ariko akagira icyo bita kubibalansa byose akabikora. Ba King James nabakubwiye, ba Platini, Neri Ngabo, abo ni abahanzi nkunda cyane. Abo nuvuga tubwiyeho mu Rwanda gusa, kandi nakubajije muri Afrika y'Iburasirazuba. Ubundi muhanzi wenda nkunda no muri Afrika ni umuhanzi witwa Davido. Ni uwaheye? Ni wo muri Nigeria. Davido nawe ni umuhanzi ndi gukunda cyane muri iyi minsi. Umukundira iki se? Ni iki cyatumye umukunda? Davido ntabwo ikintu cya mbere gituma mukunda. Davido bajya bavuga ngo ni umwana, ariko ni nako biri. Papa Davido ni umuntu ukomeye mu bya politike, ariko we ntabwo akenshi na kenshi usanga abana bafite ababyeyi b'abapolitisi nyine bakora muri za politike, ntabwo abana babo bakunda kwasisinga mu bintu by'ubuhanzi. Usanga benshi barabaye abasirikare, aho Davido ubona ko ni umwana kubera ko yagiye mu bintu bya music, bimuha ambiance akishima, ntibituma titabonana n'abandi cyane nka muri Afrika. Abana b'abayobozi bakomeye ntabwo dupfa kubabona ubabone ngo bisange muri music, ariko Davido we nakunze ko afite papa we akora ibyo bya politiki, kandi umwana yashaka kubijyamo birashoboka cyane. Ariko Davido we tukamusanga muri music kandi akabikora neza. Nihe ndirimbo ya Davido waba warakunze yaba yarabaye inspired kuri wowe? Indirimbo ya Davido ni iriya yitwa ngo, indirimbo ya Davido ese ko ari nyinshi buno da, tubwire. Hari yitwa Fall. Nakunze cyane, nyine abaririmba ibintu byiza cyane. Urayize se muturirimbe Happy Davido arahogoza kandi ntabwo njye byisangamo cyane. Ariko nyine nayo ni indirimbo nziza. Okay, ntacyo, reka dukomeze twibarize ibindi bibazo twumve. Tubwiye ko umuhanzi Davido ari we muri Afrika y'Iburasirazuba ushobora ariko tujya twumva abantu b'abagabo hano hakurya y'iwacu za Tanzania, ba Diamond n'aba Harmonize. Nyamara baraga nibo njyewe nzi wenda dukurikije muri social media bakunze kuvuga, abantu bakunda kuvuga, kandi akaba ari abantu bavuye hasi kure cyane. Bavuye kure nka Harmonize bageze ahantu kure, bakaba bageze n'ahandi kure. Ni ukuri kabisa. Ariko ibyo rero nibyo natwe tushobora kwifuriza Difenek wanyu nzavana hasi umbone bazazamuke aduha ku ndirimbo nziza. Okay, twagiye Difenek. Mu busanzwe Difenek watubwiye ko iwanyu muri abarokore. Turabarokore. Ivugisha ukuri, uheruka mu rusengero rya? Urusengero ndirukamo vubaga, urabizi twese. Hari tubwira itariki byibura. Bana hano mu Rwanda urabizi turi lockdown. Oya, ture nyuma mbere ya lockdowns. Cyumweru cyane nyuma cyuko bafunga nyine insengero. Wasengeye ku rusengero kabisa. Wasengeye nyine tubwira. Gusa nayo ndi mu rugo, ariko nasengeye muri ADPR ya bitaga Save. Wasengeye Save ku Gisozi. Okay. Ni byiza rwose ubwo ikibuga umuryango urusengero. Urusengero rega buriya ni rwiza, ariko
uruhari cyangwa rudahari ntibyatuma duhinduka ngo tureke kuba abo turi bo. Nese ukamanya ntabwo ujya ukagera wapi kabisa. Ninywera ka fanta koko ninywera ka fanta kumva bitavamo habivamo umuntu w'ubujyamo w'umucyamba w'umuniga erega umuniga na abasoma turanaga gushyiramo n'amanete ngo bakurebe linete zo asibo koko aka benshi barazizi ni gutya akomanye ko ndebe usara ta soshomura atari yabyibuha soshomura muravukana na dupfana amaraso ya Yesu soshomura dupfana amaraso ya Yesu okay nako birananshimishije nyine kubona nsa n'umuhanzi gusa nawe kabisa murakoze uzaza mushakisha umuzuza Zambia ariko bro dure bro turasa byibura nanjye ndebera nko nzamure pe ako nubundi bizaza okay Difenek dusoza ikiganiro sinzi icyo wabwira abakunzi ariko manje nibutsa abakunzi bacu ko ari Karima Films Rwanda cyangwa se Futures Net 7 yes izo zose ni channels ushobora kutubonaho Futures Net 7 yes hakaza Akabando Net 7 yes ni Muguro TV. Murakoze cyane Sinzi niba hari icyo wabwira abakunzi bacu cyangwa se abagukurikiye gusoza ikiganiro mvuga mbere na mbere ndashima mwe mwampaye umwanya wanyu kindi ngashima abanyarwanda icyo nshobora kubabwira Ivan kabisa mudufashe mudushyigikire waye ahantu ukabukora ibintu abantu badakunze cyangwa badashakisha nabyo ntabwo byaba ari sawa. YouTube channel yanjye ni Difenek ukama subscribe nazira channel wavuze hejuru zanyu nabwo umuntu yacaka abona amakuru yanjye Difenek Ivan kabisa ni inkunga ikomeye ufashe ikintu kandi ukagerageza kugipromotinga biradufasha cyane. Akumanura naberewe. Thank you a lot. Twete. Ako nari bagiye kubaza akabazo gato kamatsiko. Cameraman arakanyibukije urakoze cyane. Ngo ufite. Simvuga cyane. Iyo hano bivuga. Ufite ngo hari umushero ufite. Kugira ngo abadukurikiye byibura batazavuga bazahite hagaragara cya cyapa kivuga ngo stop. Mva umushiri kabisa. Nta mushiri nta. Gusa ko narabagiraga ntabwo nyibafite. Navuga wabaye wisubaha batere wabaye ikarita itukura. Ubushiri wanje ni microphone. Nubwo turi lockdown ntabwo namtererana. Ni byiza. Twarasezeranye. Microphone. Okay. Ni byiza cyane. Murakoze. Okay. Akandi kantu kanyuma. Nihe nama wagira urubyiruko rwo muri iyi minsi rukoresha ibiyobyabwenge? Muri iyi minsi urubyiruko icyo nshobora kurubwira ikiyobyabwenge nyine turabizi ntabwo ari fresh no kuba umusitari cyangwa kugira ngo wamamaye ntabwo ari drug sibyo tuzi abantu benshi nyine zagiye zisubiza inyuma gusa ariko mureke sibyo basigeho gukoresha ibiyobyabwenge ariko ntabwo uhita uhimba abona akaririmbara ikiyobyabwenge bakoye gusa ubwo byihuse ngaho gashyiriho twumve byo ako kanya ngo tureke ibiyobya dukunda ibi ibidafite agaciro tubijugumye tureke ibiyobya tureke yamen naho ngaho ibiyobyabwenge tubereke n'uwakoragaho wareke. Okay murakoze cyane rero turagushimiye amahoro y'Imana agomeze kubana nawe namwe kandi murana naho akagaruka kabisa. Turabashimiye bakunzi ba Karima Films Rwanda. Ari kumwe n'umunyamakuru wabigize umwuga Wizeyimana Richard. Murakoze cyane mugira amahoro. Thank you a lot. Thank you.